Reka naguheke. Izigiye igihe, ariko hari hashoye. Reka nguheke, umbwire n'icyo ushaka wonyine, wonyine uceceke. None si nguhe umusururu? None ushaka iki? Nguhe se urumogi? Nicyo nyumva nyine cya kigigo cyanjye ko cyashaje. Ubu ushaka iki koko? Nshaka icyuma. Cyo nyumvira icyuma, umunyeshuri, umuntu w'umunyeshuri icyuma? None sinakurakinguye, noneho ndazi. None se ushaka icyuma, ariko umunyeshuri ntabwo akwiye kunywa inzoga. Umunyeshuri ni uw'inzoga. None se ko jewe uyu nguyu yaniriye. Ako kampe. Nta naguha. Yarampamagaye. Yes, chérie. Ni muri notsi za visibure. Agiye mugera. Ariko rero ntabwo ibi bintu, ntabwo njye ntabivamo. Kujya kwamba ya safuriya. Kwamba ubusa wacucu. Muri safuriya, jewe ntabwo muri safuriya, jewe ntabwo muri safuriya. Kandi abakubita. Ntabwo muri safuriya, jewe safuriya yarayikomye, ntabwo nabyemera. Jewe ntabwo. Burakigire ubu bigiye kuba birahangana, biragwana. Hey, nimpamagaye. Yes, chérie. Oya, umva, ndi mu ishuri, niko za fizibure, nako za sitori. Nagatsima ndi kwiriramwa. Umva, sikirini, kirini, kirini, kirini. Kare tuza fizibure mwana, ndi kutano ndi mu ishuri, nako ndi mu biro. Ndaguhamagara mu kari kanya nyine maze kutanga tuza fizibure, nako za sitori. Kizi ko mvuye niba ndi kwigisha, nakizi ko mvuye ku ishuri. Uvuye kwiga none wampamwa? Impaniriraho mwana we, ubu akunzize hano, ubu uri kugira ngo hano ndi kwirirwa ndi kugira. Abankurumisha utoroma kinini. Si ubundi cyane kingana gutyo kigaga mu wa mbere, buriya nta bagisekaga. Utangiye kuvuga ko nkwimye. Ako kampe. Nta naguha. Yarampamagaye. Yes, chérie. Ni muri notsi za visibure. Nicungandebera ngasema kandi banyire ku ishuri akariye. Bakuhesha bati ahubwo umva, genda uvemo iyo myenda uje mu kazi. Akazi kikize? Akazi ko gukora kwahira sinanirangira buriya. Ariko nawe we icya mbere cyo ni ukubwira ngo niga mu wa mbere, ubundi niga mu wa mbere sino ntacyo bigutwaye. Urugabo rungana gutya kwashaka n'umugore. None si kagamubwire pa uba mfite imyaka 38, bivuze ko natiga. Abo mwiganye bo ntibashatse abagore, bamwe si bagitifu, abandi si abaminisitiri. Aka nawe papa nawe kazajye none si ndabimanze mwajya kaza mwihorere. Guhora kiradubura kiradubura, si ubundi wowe hazavuye muri kumariye. Ah, ati nemusha mbemu nta navamo kuko nzi ko mbona agatsima ku ishuri nawe wakubiye. Kuza kirambaza n'ibiryo nk'aho ari icyana cyo muri garidiyeni. Aha iki cyana nzagishobora ra Rwanda koko? Ikisi yo iki ubaye? Ibyo biriye. Ibijumba byawe sinabona nshinzwe kugenda barinda ibiryo byanyu. Nabisize hano munsi y'uburiri, nabiriye. Canke ni rwagwana rwabiri. None nzi ko turaranaga mu cyumba kimwe, ibintu nasize munsi y'uburiri. Wese ugiye kuwushyira munsi y'uburiri, mu safuriya wari wahayobewe. Papa, Ikarya vayo hano. Turagupfa waca n'ibijumba by'umwana wari wabisize. Umugabo ngana gutya se n'uwakurira ibijumba? Simba. Byanda ntukajyane, ntabwo uzi ko wakuze. Ntabwo uzi ko wakuze se? Mwese muri abana, kandi umenye ko uyu ari we Ubundi mwana. bya bindi naraje. Urabiriye, ubiriye nkani? Ariko si pa urugabo rungana gutya rugakurira ibiki? Simba. Ariko kwa mugani nk'ubu urugabo rungaha koko, nk'ubu nkaho uzimariye iki, nuko nawe urukorewe rero ijoro ryakunaniye. Ibijumba nafashe navuye kubicukura haramwanuza, byari ibijumba nafashe. Yego nibyo, ariko nawe ugomba kuza uraceceka. Iki kirirwaga mu bishingwe wowe, nubwo we ubwenge bwabuze ubwo uri kugira ngo Nagiye kwiga ibijumba bishyize munsi y'uburiri. Nawe wajya ku ishuri usoma aje ku biti gawe. Ubu ndiga mu bice bibiri, nsigaye ndi kurira ibijumba byanyu, ndagize ingero guhinga. Ibijumba byanjye. Ariko nta n'isoni. Yaba urugabo rungana gutya. Ariko nawe ni wowe nabiteye, wabiririye iki? Ese ingana yari yarangije nkanga kubi. Ntabyo wariye nimugoroba, simbagabanya ibijumba by'uyu mwana ko mwese bagabanyaga. Reba, nimugoroba naguhaye bibiri, nawe muha bibiri, kuki wagiye bibiri? Kandi kumwe ntazi. Kandi mwana iyo ntutayigabanya, ihagurukire rasi. Ikigabo kingana gutya se nicyo kurira ibi? Ihagurukire, ndakugura umugati. Haguruka, ndakugura umugati, ariko urasi ushaka. Urwana warose baje reba ni kuri. Ibijumba byanjye. Aho nyine reka ndaguheke. Umva, ceceka, ndakugura umugati, reka nguheke umbwire n'icyo ushaka, wongere uceceke. Wabyo ntabwo nabyemera. None si nguhe umusururu? None ushaka iki? Guhese urumogi? Nicyo nyumvira nyine, cya kigigo cyanjye ko cyashaje, ubu ushaka iki koko? Uragurira ifeyi. Nshaka icyuma. Cyo nyumvira icyuma, umunyeshuri, umuntu w'umunyeshuri icyuma? None sinabura kinguye, noneho ndazi. None se ushaka icyuma, ariko umunyeshuri ntabwo akwiye kunywa inzoga, umunyeshuri ni uw'inzoga. None se ko jewe uyu nguyu yaniriye ibijumba. Ndakugurira imbada, hari ikindi, cyangwa umugati? Tugamo amafaranga. None se uri kumbaza amafaranga? None mbwira icyo ushaka wonyine, ushakire uburozi se? Indazi. Papa, urugwa n'ubu ruri gutetesha. Amazina yawe. Ishuri ntabwo rubaga rwatide. Bagakwatigazi si wowe wabuze iki kugira ujeyo wavuyemo kubera Ishuri se ryakumarira icyo udakoreye amafaranga? Ishuri, ubu bwenge buri mu mafaranga, nta n'isoni, ubu uzi kwandika n'ibintu ryawe. Ntabimenya se ubu ngubu rungana gutya rugeze mu wa mbere, rukaba turi mu wa gatanu mu segonderi. Mwese muri ibigogi, muri ibirima, niyo ni ugupfusha amafaranga ubusa gusa. Mbwira niba ushaka uburozi njye kubushaka. Uburozi ubu ngubu, uyu nguyu uyu. Ninde se wabo ubwo waba ubwabo ngo ukindure? Mwese mbwira icyo ushaka nyirizina, ikijonjogoro cyanjye cyarashaje. Nshaka Wowe ni icyuma. wowe witabi, ariko icyuma cyiza. Nshaka icyuma njyewe. Ubu urabihabije ni icyuma. Nshaka icyuma njyewe, uramara nobirisi nanetse ntabwo nta yindi ndemera. Baburetse turaje kugishaka nimugoroba, unyitondeshe maze nakora akazi. Ngorangurira Cyo icyuma. ngaho mugende, tugende. Oya, na asigara ahangaha, asigara agiye mugera. Ariko rero ntabwo ibi bintu ntabwo njye ntabivamo. Wajya kujya kwama ya safuriya. Kwamba ubusa. Wambaye isafuriya, njyewe ntabwo wambaye isafuriya, njyewe ntabwo wambaye isafuriya. Kandi abakubita. Njyewe ntabwo wambaye isafuriya, njyewe isafuriya yanjye nayikombye, ntabwo nabyemera. Njyewe ntabwo wambaye isafuriya. Urakigira ubu bigiye kuba birahangana, biragwanira mu safuriya. Ariko ubu koko mana, kuki wampaye ugu mugoboro? Ubwo nta n'isoni.